Hello guys, hello hello, nizere ko meze neza, muri kumwe nanjye Faustine muri aya masaha ya nyuma ya saa sita. Anyway, biraterwa n'ibyo urebe video, ariko ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabasuhuje mu izina rya Allah ku bayisilamu, ariko mu by'ukuri nishimiye kubana namwe muri kano kanya. Aka kanya tugiye kubana tuganira ku buryo bwo kugabanya ibiro, navuga ngo busekeje, bworoshye, bushoboka, ushobora gukoresha ugabanya ibiro. By the way, I want to show you something. Urabona ntarananutse? Urabona ibiro bitarashize? Urabona ntarabaye maneke? Narananutse mu by'ukuri. Narananutse, ariko ntabwo uburyo ngiye kubereka aribwo buryo bwonyine nkoresha. Nta kazi ibiro, oya, ntabwo ari bwo buryo bwonyine nkoresha, ariko ni bumwe mu buryo bunyoroheye nkoresha ntakaza ibi. Reka rero mbe nsokoza aka gaperike kanjye nshaka kwambara, urumva? So tugiye kuganira ku bintu byagufasha kugabanya ibiro kandi mu buryo bworoshye, mu buryo busekeje. Niko navuga nyine, mbyita uburyo busekeje, nubwo uburyo atari bwo bwonyine nakoresha, ariko nabwo ni bumwe mu buryo bwamfashije, kuko njyewe nagiye nkora na regime, nagiye nkora icyo twita isahani muri ubwoko bwa regime nyine twita isahani, bwagiye bumfasha. Njye nakoze amaregime menshi nagiye mbibabwira, ariko bimwe mu bintu byafashije nibyo ngiye kubaganiriza kano kanya. Ikintu cya mbere ukwiriye gukora ukagabanya ibiro mu buryo bworoshye ni ukwambara umukandara. kwambara umukandara just kwambara ceinture. Kwambara ceinture rero bigufasha kugabanya ibiro mu buhe buryo? Kwambara ceinture bigufasha kugabanya ibiro mu buryo bw'uko iyo wambaye ceinture ntago usonza. Ni ukuvuga iki? Nkako hahandi umukandara unyuze uziritse nyine ni nko kugabanya igifu, ni uburyo bwiza bwo kugabanya igifu. Ibi rero bituma umukandara ugufasha kuba wakumva udashonje, bigatuma utaryagagura, kuko buriya bimwe mu bintu bitera abantu ibibazo byo kwiyongera ibiro haba harimo kuryagagura, guhora na peti. Akenshi ugasanga umuntu afite metabolisme ikora vuba, igifu cye gise gisonza ako kanya, amazi agahe gatoya ariye agahita yongera gushaka kurya, cyangwa se ugasanga uriye ibiryo byinshi. Iyo wambaye umukandara cyangwa wambaye ipantaro, cyane cyane kuko ipantaro niyo umuntu akwiriye kwambaraho umukandara ufata mu nda neza, iyo wambaye rero umukandara bigufasha kuba uri burye ibiryo ugahaga mbere y'igihe. Kubera iki? Kuko igice kimwe cy'igifu cyawe kiraziritse, cyangwa se ni nko kuniga, kiranize, igice cy'igifu cyawe kiranize. Ubwo rero icyo gihe rwose biba biri bugende neza, igihe cyose uri kugabanya ibiro ukakunda kwambara amapantaro, hanyuma ugashyiraho agakandara. Abantu bakunda kudegaja rwose, yaba ari no kurya, ntabwo umenya mubibona, yaba ari no kurya agafungura umukandara agakuraho nyine kugira ngo ibiryo bimanuke bigere muri cya gice bitagezemo. Ubundi umuntu ushaka kugabanya ibiro, niyo ushaka kugira ngo ibiryo bigere mu nda neza, uhengera umaze kurya hashize iminota nka 20 cyangwa 15, ugafungura wa mukandara w'ipantaro yawe, hanyuma bya biryo bikajya mu gifu bigatangira igogora neza. Icyo gihe kubera ko bavuye imbere y'ibiryo, kubera ko utari kureba ibiryo, ntabwo wongera kugira impamyi ya bya biryo. Ikindi kintu kigufasha ni ukunywa amasupu. Gukoresha amasupu ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko amasupu ni nk'amazi, ariko amazi arimo intungamubiri. Icyo gihe aya masupu aragufasha cyane. Kubera ko igihe cyose uriye kantite y'ibiryo bitarimo amasupu, ntabwo bigera mu nda vuba, bitinda kugera mu nda, bikajya bigenda byitsindagira, noneho bikagusaba kurya ibiryo byinshi kugira ngo uhage. Ariko igihe cyose uri gukoresha amasupu ahita agenda akagera mu gifu, kandi akagenda agahita yuzuramo, ukaba wamera nk'umuntu uriye ibiryo byinshi, ukaba wahaga vuba, ariko mu by'ukuri kantite y'amakarori winjije ari makeya, kubera ko igice kinini cy'ibyo wariye cyari amazi. Kuko amasupu, amapotaje n'ibindi bintu byoroshye nyine, amarojorojo,
ibintu byoroshye bifasha muri sisteme yo kugabanya ibiro. Ikindi kintu cyagufasha kugabanya ibiro tukivuga ibintu biri ku dinama ji. Amaji ariko amaji y'amakorano cyane cyane amaji afashe. Ji ifashe ibirimo ibikatsi. Bila bikati babyita fibre, fibre rero uko bimara umwanya mu gifu niko ntabwo bitinda byihuta guseka, bitinda mu gifu bigatuma udasonza vuba. Icyo gihe rero na bya bikati nibyo bigenda no mu mubiri bikamera nkaho bitinze mu ku bikokipa umwanya munini ugereranyije wango fibre yo kipa umwanya munini ugereranyije no kwari kurya ibintu biraho ngaho bitarimo fibre nyinshi. Rero amaji cyane cyane cyo twita smoothies bifasha kugabanya ibiro ariko ukirinda amasukari. Abantu bashaka gukoresha amasukari mu maji kandi n'umuntu tuzi ko amaji akorwa mu mbuto kandi imbuto ziba zirimo isukari karemano ntabwo ari byo. Mugakunda ibintu biryohereye ntimukirundemo amasukari menshi kuko amasukari ateza ibibazo byinshi. Tukiri ku bintu by'amasupu, ukwiriye kumenya ko amasupu arana cleansing cyangwa ibintu by'amazi n'amasupu n'amaji birakusohora imyanda kuko biratembana. Bitembana n'ibindi bintu byose biri mu mara bigasohora ya myanda ku buryo n'undi usigara mu biro wari ufite ibiro by'ibinure ibiro by'imyanda yo mu mubiri bitarimo. Ikindi kintu kigufasha no kurira ku isahani no ibyo byo ndabivuga kenshi cyane. Umwe ngewe n'amasani manini narayibagiye kwa kundi umurabizi bisani biriho binini birakabije ni binini cyane. Rero ngubu ngewe nsigaye nkoresha isahani ntoya ishoboka ntoya rwango kimwe cy'akabiri cy'isahani nini isanzwe akoresha agasahani gatoya. Ako gasahani gatoya kakamfasha kuba narya uturyo dukeya. Buriya hari ibintu bikubaho ugasanga ubikoresha kubera kuri kubireba tu n'ibiryo nabyo nuko ibiryo nabyo akenshi tubikoresha kubera ko turi kubireba. Ubwo rero iyo ufite uturyo dukeya uturyo uko nguko baravuga mu Kinyarwanda ngo udafite arya nk'umurwayi. Ubwo rero umuntu uzi ubwenge abagomba gukoresha isahani ntoya kugira ngo yirengere. Mu by'ukuri si ukuvuga yuko umuntu n'umuntu atabura kurya ibiryo byinshi umuntu uko yari isahani yaririye ku isahani ntoya kubera ko ushobora no kujya kwiyongeza. Ariko kurira ku isahani ntoya kubera ko ubufite umwete wo kugabanya ibiro nawe ubwawe uri mu buryo bwiza bwo kwirimita ku buryo uzi ubwenge utajya kwiyongera ibindi kugira ngo upfunde umve uhaze. Iyo rero waruye uturyo duke kandi ukiyemeza ko utwo waruye ari turi burye birafasha. Ariko isahani ntoya ifasha kurushaho kubera yuko nta yandi mahitamo ufite yuzura vuba. Ibingibi ibyo rwose mana ni ubuhamya bwanjye pe it's my story my testimony. Kuba narira ku isahani ntoya nibwo buhamya bukomeye cyane bwambaye ko njyewe n'usanzwe kubera peti nagiraga nari umuntu udashobora gukontrola quantité arya nkarira kuri ya isahani nini nkaniyongeza. Rero systeme nakoresheje yo kugabanya quantité nkajya ndya ibiryo bikeya kubera ko ndiye ku isahani ntoya kandi no kwiyemeza yuko ntari buze kwiyongera bigashoboka. Ibyo byo rwose nabitangira ubuhamya ndabizi neza ko byamfashije kandi ndabihamya murabibona namwe ku byafari biri mu bintu byamfashije kugabanya ibiro. Ikindi kintu ni ukurya amabara to eat colorful or colorful food multiple colors. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko igihe cyose ugiye kurya ugomba kurya ibintu by'amabara atandukanye ugahitamo kurya ibintu by'amabara atandukanye. Kurya ibintu by'amabara atandukanye ni ukuvuga iki? Nk'uko mubizi nago ibinyamafufu bigira amabara, ibinyamafufu nta mabara bigira. Rero ibinyamafufu kubera ko ibyinshi biba ari umweru cyangwa bifite amabara yenda gusa umweru uba ugomba kurya ibintu by'amabara kuko akenshi ibintu by'amabara biboneka mu mboga. Bivuze iki? Bivuze yuko ugomba kurya imboga nyinshi zishoboka. Imboga nyinshi zishoboka kubera iki? Kuko mu mboga n'imbuto habamo umuhondo, umutuku, icyatsi, umweru, move, move na move baho murabizi. Sorry, muri move harimo za shu ya salade ya move, hakabamo na beterave nayo buri itanda kuba move. Harimo radi nazo nubwo zenda gusa iroza ariko ni hagati iroze na move ni fushia. Aya mabara rero icyambere akora atuma ukunda kurya ibintu bidakunzwe ubundi. Imboga ni ikintu kidakunzwe rwose. Icya kabiri
bituma urya ibintu byamaze kukwattractinga visually, amaze kukwattractinga site yawe, amaze kugukurura. Kumva nyine bira bintu birasa neza, bishobora kuba biryoshye. Umutima itukubwira ngo bishobora kuba biryoshye. Nyamunda kurya jyewe nkafata karoti, nkazivanga na broccoli, nkavanga na choufleuri, urumva nkashyiramo na biringanya. Cyangwa se nkashyiramo inyanya, zimaze gukubitwa neza nkashyiramo inyanya. Urumva bajemo orange y'inyanya, orange ya karoti, ruje y'inyanya, icyatsi cya broccoli n'umweru wa choufleuri. Nkunda kurya courgette zirimo poivro z'amabara. Courgette zirimo poivro z'amabara, poivro y'icyatsi, poivro y'umuhondo, poivro y'umutuku, hanyuma nkabishyira muri courgette. Biba bisa neza, biba biryoshye. By the way, bihita binaryo uko byagenda, kuko niyo ubiteka urabihongerera, ugashyiramo utuntu twiza cyane tw'uturungo tw'amafu, ku buryo biraba binahumura neza. Nashyiramo wenda nka rosemary, mba narazumishije nkazibika ari amafu, hanyuma narangiza nkabirya bisa neza binahumura neza. Naho biba bitaryoshye ntabwo ubyumva. Deja umuhumuro n'ishusho yabyo biba byamaze kokipayinga cyangwa se guhugisha ubwonko bwawe, bigatuma ugira ngo biraryoshye. Ikindi cyanga ntabwo ukimenya niyo byaba bitaryoshye, ariko mu by'ukuri nkubwije ukuri imboga ziraryoha. Kurya amabara rero bituma urya imboga nyinshi, kandi imboga nyinshi nta kalori nyinshi zigira, kandi imboga nyinshi zirwanya indwara zitandukanye, bigatuma noneho ugira ubuzima buzira umuze, kandi ukaburiye neza, kandi ukabona atakaje n'ibiro, kuko ntabwo wafashe amakalori menshi. Imbuto nazo ni uko nguko, kuko iyo ufashe uruvange rw'imbuto mujya mubibona ziba zisa neza. Amaronji, umwembe, na ugashyiramo wotameloni, uhita ubona bisa neza. Uzafate inanasi uyikate neza ibice byiza binini mo gake, wongere ukate na wotameloni ibice byiza wongere mo gake, nurangiza ku ruhande uzengurutseho indimu cyangwa amaronji cyangwa mandarena, uzabona ari ibintu bisa neza cyane. Icyo bita fruit salad biba bisa neza cyane, ari ibisirimu rwose. Noneho rero bikaba byifite n'icyanga cyabyo kiri natire, nta kintu Imana yaremye kitaryoha pe. Ni uko ibintu bitaryoha ku rwego rumwe cyangwa bitaryoha bitagira, hariho tests zitandukanye. Hari iyo bita hari ugusharira, hari ukuyungubira, hari urwunyunyu, hari urusukari. Ibyo byanga byose hakaba n'urusenda rwe ntabwo ruraryana n'icyanga kiryana, ariko ibyo byanga byose uzasanga abantu babihuza bikabyara icyanga cyiza. Ugasanga bya bintu birimo umunyu cyangwa birimo isukari umuntu yongeyeho agasenda, usanga bya bintu biyungubira umuntu atonya ashyizemo akunyu, ugasanga ibyo byanga bibyaye ikindi cyanga cyiza. So rero kurya imboga n'imbuto mu mabara, mu bwoko butandukanye, biraryoha kandi bifasha mu kugabanya ibiro. Ikindi gikomeye cyane abantu batajya bitaho ni ugukurikirana imbuga nkoranyambaga z'abantu bigisha imirire mizima, bigisha kugabanya ibiro. Aha ngaha ikintu bigufasha kuba wowe ubwawe wakwiga ubundi bumenyi, wagenda umenya ibintu utari uzi, wagenda uba motivated kuko ugenda wumva ubuhamya bw'abandi bantu, kuko agenda akungura ibitekerezo kuko ugata kumbe nuko byagenze, kumbe nuko bimeze. Usanga umuntu yigisha imirire, ibyurya, uburyo ugomba kubirya n'uburyo ugomba kubyitwararika. So rero bigenda bifasha ku muntu ushaka gutera intambwe mu by'ukuri, kandi wenda nta n'umumenyi afite. Bigufasha kuba wagira ubumenyi butandukanye, bigufasha kuba wakwiga, ariko noneho ukaba na motivated kuko uba ufite abantu ukurikira. Ikindi ugenda umenya ibyo ukwiriye kurya, ukamenya ibyo ukwiriye kureka. Ibyo byose nibigufasha mu gutera iyo ntambwe yo kugabanya ibiro. Ikindi ni ukurya shikareti. Kurya shikareti cyangwa se tucu ni kimwe mu bintu bifasha. Kubera iki? Kubera ko usanga igifu cyawe igihe cyarurumbiye ikintu cyangwa se kitangiye kugusaba ikintu, uragishuka, uragitrickinga, wicit, uragicitinga, ukagiha ibintu bidashyitse, ariko nanone biri bukiragire nyine kikaba kiraho ngo hakicuma handi masaha makeya. Iyo umaze kwicuma andi masaha makeya, byibura hagati ya ropa n'indi, haba hatabayeho snacking nyinshi cyangwa hatabayeho icyo bita grignotage mu Gifaransa. Ya na grignotage uba wagize, bigufasha cyane kuba uri burye ya shikarete, igifu kikabaho kicaye kiteguye ko kigiye kudigestinga.
ariko ntago ari ibintu ukwiriye gukoresha kenshi, wenda ngo uvuge ngo umunsi wose ndirirwa ndya chocolate ngo bisimbure ibiryo. Oya, ntago ari byo. Ni ikintu ukora igihe wumva ugize apeti cyangwa impani yo gushaka ibiryo kandi atari amasaha yagenewe kurya cyangwa utaragera muri cya gihe wowe ubwawe wageneyeho kuza kurya. Ni uburyo bwo gushuka igifu ko ibyo cyifuza kibibonye, ariko mu by'ukuri nta makalori winjije menshi. So rero chocolate irafasha ku bantu bagabanya ibiro, cyane cyane iyo uri mu rugendo, cyane cyane iyo uri ahantu utari buze kuba focused, wenda biriwe ngombwa ko nta bintu byinshi uri butekerezeho, inzara ikaza kuza mu bwonko bwawe. Ikindi ibi bintu ndi kubabwira bigufasha kugenda biregerariza hormones zawe ziza n'inzara, umubiri wawe urashyira ukajya ku murongo. Ikindi ni ugusinzira neza. Ubundi abantu bavuga ko gusinzira biza n'ibiro cyabyongera ibiro ya somehow, ariko nanone si byo. Kubera iki? Kuko biterwa n'uburyo usinziriye n'igihe usinziriye n'impamvu usinziriye. Iyo usinziriye uhaze ukimara kurya, nta mpamvu n'imwe itatu mubyibuha. Iyo uryamye umeze nk'umuntu uri guhunga kurya, ni ukuvuga iki? Ukuvuga ko niba wamaze kurya, wenda tuvuge ari nk'abantu baba bafite amahirwe kuba barashyizeho gahunda yo kurya byibura saa moya, ariko akaba ashobora kugira impamvu ishobora gutuma asinzira ajya mu buriri saa yine. Hagati aho ngaho kuko umaze amasaha menshi, iyo ucunze gake ushobora kwisanga uri kurya ibiryo utateganyije. Gusinzira rero, gusinzira neza harimo gusinzira byibura hagati y'amasaha 6-8 yayandi yagenewe umuntu mukuru. Uba ugomba kuyasinzira ukayubahiriza, kandi kiba cyiza no gusinziraho byibura amasaha hagati ya 4 na 8 mu ijoro rya mbere ya saa sita z'ijoro. Ni ukuvuga iki? Usabwa kuryama byibura hagati ya 2 na 4 z'ijoro, hagati ya 2 na 4 z'ijoro, nturenze saa 4. Kuko ari amasaha 2 uryamye, niba uryamye saa 3, ari amasaha 3 uburyamye yo kugeza saa sita z'ijoro, ni amasaha arusha agaciro 6 uribuze gusinzira guhera, cyangwa 5 cyangwa 6-3 uribuze gusinzira guhera saa sita z'ijoro kugera saa 11 za mu gitondo. Afite agaciro kari dabo mu buzima bwawe. Kubera iki? Nicyo gihe umubiri uba unaniwe uba ukeneye kuruhuka, nicyo gihe umubiri uba ugifite imbaraga zo gukora utwika ubaninga calories. Ikindi nicyo gihe umubiri wegeranya cyangwa se ushyira ku murongo imisemburo yawe ibyara inzara cyangwa ikora inzara. Imisemburo yawe ikora inzara yijagaraye, cyane cyane ku bantu batagira ibitotsi bihagije cyangwa batajya basinzira ibitotsi bihagije, uraryagagura, esirine yawe irajagarara ikiyongera bigatuma ugira inzara. So rero bisaba yuko ugomba kuryama mbere ya saa sita z'ijoro nk'amasaha hagati ya 2 na 4, wango hagati ugomba kwinjira mu buriri cyangwa utangiye gusinzira hagati ya saa 2 na saa 4. Bibaye imbere yawe byaba byiza, ariko hagati ya saa 2 na saa 4 ni igihe cyiza cyo gusinzira. Icyanyuma kandi kitari icyanyuma, icyanyuma byo nateguye ariko kitari icyanyuma kidasuzuguritse, ni ukureka bakagutekera. Kureka bakagutekera ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko iyo umuntu ateka arimo kugutekera, noneho no gutekera abandi. Kuba wowe watekera abandi no kuba wateka ibyawe ni ibintu bibiri. Iyo umuntu atekera abandi, ateka akoramo, yumva ko bihiye, yumva ko umunyu wakoze, yumva ko byameze gute, mbese umuntu ashobora guteka yumva. Uko uteka wumva, niyo usanze biryoshye ukomeza wumva, ukomeza wumva kugeza ku mwanya uri buze guhura n'ikibazo cyo guhaguruka imbere y'ibiryo uhaze. Nimba uri kuri regime yo kurya ibiryo bigabanya ibinure cyangwa bigabanya ibiro, ukaba uri kurya nk'iby'abantu bose barya, kandi wenda iby'abantu bose barya bikaba bitubahirije ayo mabwiriza, nta kabuza uzajya ubyibuha. Kandi ubwo uri bwongereho na bya bindi byawe nabyo ukabirya. Ngokaze regime. So rero icyiza ni uko wakora uko ushoboye ukareka bagateka ukaza kurya. Ariko noneho hariho no kwitekera. Ibi byose bishya bishyira kuri bwitekere, haba hari ibibazo bibiri, ingaruka ebyiri cyangwa risike ebyiri. Risike ya mbere ni uko ushobora kurangiza guteka naho waba utabonje, ugahura n'ikibazo cy'uko uri burangize guteka bikugezaho.
ugasanga ibyo biryo ntabyo uri burye. Hari n'indi risk ya kabiri yuko nyine ushobora guteka ukoramo ukarya byinshi, noneho warangiza kurya warangiza guhisha ukaza no kongera kurya ibyo warura ya kantite washakaga ka gasani gato navugaga uri buze kurya. Ukarya agasani gatoya ariko mu by'ukuri utetse muri process yo guteka wari ya kandi gato. Si bibya ya yindi nini wasanga nta kintu wakoze. So rero kwitekera no gutekera abandi ni kimwe mu bintu bikunze kugora abantu kivuna abantu kugira abantu bari mu rugendo rwo kugabanya ibiro. Utwo tuntu navuze ni utuntu dusa nk'aho tudasobanutse cyangwa dusekeje cyangwa tworoshye, ariko nanone dushobora kugufasha kugabanya ibiro byinshi utavunitse. Ni kamwe ni tumwe mu izi tips icumi mbahaye n'akanyongezo ka 11. Ni tips umuntu agomba gukoresha zunganira regime, ariko nanone ni tips zikomeye cyane ku buryo ubaye utabasha gukora regime izi tips zikurikije watakaza ibiro kandi byinshi. So rero nk'uko nabibabwiye nari ngamire kubabwira utuntu tw'ubwenge ushobora gukoresha tworoheje ariko tumeze nk'utuntu turi crazy but true, urumva, ugomba gukoresha ukagabanya ibiro. Murakoze cyane rero, nishimiye kubana namwe. Niba utarakora subscribe, iki nicyo gihe cyo gukora subscribe kuri YouTube channel ya The Image YouTube channel, iba muba muri kumwe na Faustine bageza ibintu bitandukanye bijyanye n'ubuzima, kurengera ubuzima, kwitaho, gutera imbere ndetse no gukira. Ndetse akaba ari YouTube channel rwose twifuza ko mwakomeza kubana natwe umaze gukora subscribe, ndetse nyuma yo gukora subscribe ukaba wakora kazongera ka notification, bivuze ngo igi video yose dushyizeho izajya kugeraho mu b'imbere. Ariko nanone kiruta byose nuko umara gukora kuri kariya kajambo kagakumwe ka like, bivuze ngo video yacu urayikunze kubera ko aricyo wigiyemo. Nutayikoraho I understand wenda wasanga nta kintu wigiyemo, ariko ni ukuri nimba hari ikintu wigiye muri video kora kuri thumbs up kuri kano kakumwe, ubundi ube uduhaye motivation udukomeje. Murakoze cyane, mukomeze kuryoherwa na gahunda za The Image. Mwari kumwe nanjye Faustine, mbahoza ku mutima. Bye bye.